Y con fuera va a ser ese. Ya ni muri banga ese. Abandi bagiye he? Hari abana nasanze no kumanwa babiri. Turi he? Wafanya shiti njio gato ya sida kazi shiti kubwazo na kabutu niko vini Ubunu nijo jaka wira ya hanzi Kwa wantanyo Mwetu kwa nebisi Kwa wantanyo kwa wantanyo kwa wantanyo kwa wantanyo kwa wantanyo Okay. Abana bacumbikishije he? Okay, urakoze cyane komeza wihangane. None se wari ufite inzu se cyangwa wakodesha? Nari mfite umuryango wanjye ine. Nari mfite ubundi nari mfite inzu abana bararagamo n'igikoni cyo gutekeramo hariya si mu bibati harimo undi mu bibati n'ibyanjye nari ntunze wa mudimo bi yagiye kugama nawe oya reka twe kukugora tukutinza komeza wihangane ariko ibyo natwe tuje iri joro ni uko tufite icyo turi gukora waguha urara ariko tekereza aho ugera imvura igwa iyi shitingi ni abantu bayihije abanjyaniye abana nibo bayihije Sawa rero ka tugende turebe n'abandi komeza mwihanga oya si ngombwa ariko ushatse kuvuga ko n'undi niba wundi ushobora bazanye witwa nde ni ubuvugizi bwawe tuko uraye hanze iminsi ngahe Ya no va a llevar yo de chungo, que te lo hará un hijo. Es que es tan...
ariko wite muturengere gose aho tugiye gutabarwa no witeka gose kuko mana aho tugeze mana we Hano arimo bangahe? Hagati y'ese. Abenshi n'abana? Abana mwasinziriye? Kiza we. Mwasinziriye. Mu byukuri imibare mutubwire imibare ihari y'abantu barimo hano muramukurikije nibanga nk'ubu ngubu twe ntago twabashe kwagera bose ariko mwavuga ngo abantu barayemo hano nibangaye ni nka 100 ingahe cyane cyo nibangaye hano mu hano bari baryamye baryamye mu hano batamo nyine hano amaze kureba ni nk'abantu nka 70 no kuko harabari ruguririya harabaryamye hano hirya ndavuga baraye hanze bajya muri 70 no mu matongo hari abari muri hari mu binonko no mu byondo turi hano mu gishanga mutwereka mu gere mutubwiye uri kongera tuzamuka tunagenda mu mukecuru mukecuru n'abana afite nk'imyaka ingahe matera se simba na yatose matera yatose cyane nange nanyagiwe ariko dore rero na yatike bajya batanga ntayo bigeze baduha iyo baza kwiduha dore iwacu n'icyago gumba natashye nge nari umupangaje none se mu kazi hakazi mwakuraga cyangwa oya nari mfite umugabo ngewe nacuruzaga gataro nari mfite umugabo noneho abaze kubona ibi bintu aranzugunye maze kunsiga sigana n'akana kanjye dore ngaka n'utundi twana tubiri nacumbikishije ubwo ngubwo umugabo wanjye amaze kubibona gutyo yigendeye aravuga ati ntago nakwiteza umugore noneho rero ubizi isaha tuvugana na nyirizo namubwiye nasubiza amafaranga na twari twamwishyuye arabyanga rero mwa bavandimwe rero ubwo na yatike bavuga ngo baratangaga ya 15 ntayo bigeze baduha iwacu n'icyangugu ubu nagenda gute ni ukwipfira nyine ukwipfira rwose mwihangane ubu rero natwe twagize ikibazo wabona tuvuge tuzamuka ubu bazanye kugera he bavuye hano hirya mukubita umwice baragenda hirya iriya kwa mitaridi ninjye inzu yanjye yabana niyo nzu irakomeye dore ngaho hano hari
ngaba bana abana bajyanye mu hano bagiye nyine baje gucumbika ku hari abantu ese gucumbika mwavuze ntabwo ku muryango mutire mu mabati no kujya mu mabati n'ese kwacumbika mu nzu tugafite muhari mabana bangahe mabana kabata naho hari mabandi na hari mabandi Sawe ufutana kuhare. Buri mubi. Nazamura mubi. Buretse gato. Nwe ukiti bati tafutema witwa ndesha. Witi. Witwa ndi. Witwa ndi. Ishimwe Ketia. Ishimwe Ketia wiga mu kanga. Mu kabiri. Wiga ku kigo. Mu Rwanda. Wose urabona za kwiga ryari byagenze bitse. Nafite kubana bigenda bitse. Uwo rugiye kujya mu gatatu. Imvura se gutyo aryamye ko mbona amatora ikonje abashe gusinzira uzi kuvuga ntabwo uvuga kwigira ubwoba turakonje akomeza yaryamire aha niho mwavugaga mwaje gucumbikisha abana Hosa arimo abana. Bana arimo abana. Kuna mwana ni hadi twavuga ngo ni je tabana. Hewo watubwiraga ngo hari cyo hari cyo bijye kuvuga mu kanya. Sanga bati kuvugiye. Haratubwira ngo hari cyo twavuze. Damu matugeregaho araho rugo nemeye cyangwa kwiriwe kwageza no kumanywa batubwira ko nta bantu bajya baharara mwese mufite umucumbikishijwe nicyo cyatugarishye tureba ko ariko bimeze ko kuko ntabwo imvura iguye bitewe ko ntabwo mwagiye nubwo akangaho urayi hanze nawe nubwo akabiri iriya yari amaze kane amaze gatatu noneho hano basenye vuba babanje hirya bahereye he hakurya bagenda baza gutya hano uri kumwe n'abantu bangahe ubutumwa abayobozi bashinzwe n'ubuhe ubutumwa abayobozi bashinzwe icyo wababwira twese twe bayobozi ariko ibyo dufata aha ngaha twabigezayo biragerageza icyifuzo niyo batagikurikiza ariko nibura mwaka wakivuze ubundi icyifuzo ubundi yahabonetse biriya ngombwa bakabyara wenda nk'aya mafaranga cyangwa se bafatire niba ari aho kuba batiriye birasimbiza
abandi se ko bagiye babaha amafaranga we ntawe baguhaye amafaranga baduhaye bamafaranga mirongo ine inzu yanjye aho ndagukodesha inzu nageze iyo baca amafaranga mirongo inani ku nzu nkwiriye ukwezi kumwe none ndavuga ni mwana waruka ndebe ngerageze nibishoboka nubwo ndera avansi ukayifata iyi ngiyi ndebe ko bishoboka n'ibyanga nzazisubiza arafata amafaranga nawe ati ibyanga muri sitatu tukabona ubutemewe ndabona njye navuga ngo nibishoboka wenda iyo ajya ariko njye yavuga ngo muri amezi abiri aho nibishobotse nahaturiza niba uri kwezi ibyanira abana kane bimeze mbere ko byemera amezi abiri nkajyayo wenda ntiyabona ntabwo ntahajya bakodesha gusa cyangwa wari ufite hano bakodesha hano wari wubatse ariko wari ufite n'inzu ukodesha imiryango ingahe hirya iriya wari ufite imiryango cumi n'itatu yose bayisenye none se ibihumbi mirongo ine baguhaye ni iby'umuryango umwe cyangwa n'imiryango yose buri kuri buri muryango imiryango mirongo ine mirongo ine ntabwo tuzi uburyo babibazemo nuko nguko bagiriye ni ukuvuga ufite imiryango cumi n'itatu n'uwawe utuyemo cumi na kane yose bakuvungira ibihumbi mirongo ine gusa baguhaye mirongo ine ariko aho na iyange nabaga muri iyi nzu nini hari inzu y'ibyumba harimo bitanu nka bitanu nabaga mu rumva ahantu ibihumbi bine na bifite ibara rya bibiri bigaragara ko ari ibintu byo mu nzu nini na byinshi nibazaga nti nayo ikaba indi miryango ingahe ubwo ni ukuvuga imiryango cumi n'itatu kongera cumi n'ibiri makumyabiri n'itanu n'iyo nzu nayo nini wabagamo inzu makumyabiri n'eshatu nicyo nakubazaga ntaramenya cumi n'ine cumi n'itatu nawe wowe cumi n'itatu na cumi n'umukecuru cumi n'ibiri wumva ni inzu hafi mirongo itatu ibihumbi mirongo ine baguhaye ni ibya zose cyane izi nzu kuri buri nzu imwe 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 uwo mukecuru niba bari bamuhaye ye mirongo ine nawe baguha mirongo ine nanjye mirongo ine ariko nawe kuvuga ngo ntibaba ngo ntibaba tugiye ngo ntibaritike ntabwo tuzi uburyo ni ukuvuga ko ku miryango ku nzu makumyabiri n'umunani babahaye ibihumbi mirongo inani bakabwira se ko abandi bazaba nyuma cyangwa bagakwiye kujya baniyemo gusa nta kintu batubwiye usibye ko ndumva nta kintu ntibishyire bavuga mbese nta n'ikindi byinshi byari bihari cyari ukwiyandikiza bityo bakabigenza uko gusa dutegereza ikindi bazakora ndakizeye ko wenda nawe bafite ko babitekereza murakoze cyane muramuke ni ukongereza usubiremo cyangwa ufite ukuntu urinjiramo ntabwo ntibinjiramo sawa